radiyo umwe uyu munsi turi ku wa kane tariki 16 z'ukwezi kwa gatanu umwaka 2024, tukaba twinjiye muri studio za radiyo umwe duhita tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari, aho tuzi kureba muri geopolitiki ku bintu bihagaze se mu Rwanda bimeze gute, diplomasi igomeje kugenda ibasenyukira, aho turimo turabireba hagati aho ngaho intambara zirakomeje mu burasirazuba bwa Congo, ariko hakaba inkuru nyamukuru turi buze kureba muri ba baturage za mpunzi za mugunga zaraswemo ibibombe na RDF M23 nk'uko byakomeje kwemezwa na ONI ndetse n'indi miryango mpuzamahanga ndetse na guverinoma ya Congo, bemeje ko byarashwe na RDF, cyane cyane ko twabonye ko umukuru ushinzwe diplomasi ya Amerika yemeje ko ari RDF yabirashe kubera yuko izo bariya barebeli ba M23 nta bushobozi bafite bwo kuba bagira ziriya mbunda zose. Twese turabizi neza ko M23 ntayibaho hano kuri radiyo ibintu tubabwira ko nta M23 ibaho, kabaho RDF iyo yambutse umupaka ihita ijya muri ambulera M23, ariko twe tubizi, twe tukaba tubizi ko intambara zirimo hariya ari RDF, ariko bagashyira imbere bariya bamakenga cyangwa bariya bananga. Ni ibisanzwe nk'uko mwabibonye muri cya gihe cy'umwezi wa 1996 ubwo bafataga abantu bakabira bagafata ba Bizimakara bakabashyira imbere hariya, ariko bageze ikinshasa abantu bita bakabareba karibo bafata ubuyobozi kabari bagahita ajya ku buyobozi bw'ingabo, naho umuntu bita Dani Munyuza agashingwa polisi. Ibi byose nk'uko mubona ko nabiya niko bimeze. Turabizi twese ko ziriya ngabo zirimo zirwanira mu burasirazuba bwa Congo ari RDF, kuko n'abasirikare bayoboyeyo benshi turabazi, tubazananyeho twese, nubwo bagenda bashyira imbere abagaragara mu itangazamakuru n'ikigo twese tubizi ko hari RDF, nk'uko Amerika yakomeje kugenda ibisaba Paul Kagame kuvanamo RDF ndetse na ONU ikomeza kugenda isaba Kagame igihugu cy'u Rwanda kuvanamo RDF. Umunsi ejo hashize ku itariki 15 nk'uko nyabayobora kanakomeje kubabwira ngo nta bigenda biba bitari impamvu, muribuka ko Kongo yari yarashyizeho itariki 15 ko ari wo munsi wa nyuma wo kwihanganira RDF na Paul Kagame baba batavuye muri Congo, noneho hagatangira ama offensive. Mu by'ukuri ibyo byose bikaba byaje kuza bihurirana n'uko nk'uko mubyibuka mu cyumweru cyashize ubwo barya mu byumweru byashize ubwo RDF 23 bateraga ibibombe bakabitera mu mpunzi zari zihungiye hariya mu nkambi z'imugunga zikicamo 39. Uyu munsi ejo hashize nibwo bashyinguwe bashyingurwa mu cyubahiro ndetse na guverinoma santrale y'Ikinshasa yari yamanutse, ariko ibi byose babirukona ko ari politiki ndende, ari urugendo rutangiye rwo kuzageza mu butabera bariya bagabo ba RDF. Iyo tuvuze abagabo ba RDF tuba tuvuga iriya clique ya Paul Kagame na RDF ngo hazamo bariya bajenerali bakuru bakuru bari bo bapangaje cyangwa ari bo bapanga ziriya ntambara zose mubona baba bashyigikiwe na ba imperialiste. Ibi byose rero bikaba mubona ko bashyinguye mu cyubahiro, bakaba bavuze ko hari ahantu bazajya bashyingura inzirakarengane zose zaguye muri ziriya ntambara za RDF 23. Ibi byose bikaba bitangiye guca amarenga ko batangiye gutegura ibirego cyangwa gutegura ibimenyetso bizifashishwa mu minsi izaza ubwo bazaba batangiye kugeza kariya gatsiko mu butabera. Kandi ibi byose tukunda kubivuga ngo abagabo ba Kigali cyane cyane bariya bajenerali bariya majoro bariya koloneli tujya tubabwira ngo Paul Kagame agumye abajandike mu biriya byaha, ariko icyo tuzi cyo ni uko bose bazarangirira mu butabera kandi bazazwa byose bakora, kuko ziriya nzibutso zigiye gutangirwa kubakwa ejo muzumva bubatse na Kishishe nibamara kuyibohoza. Kishishe naho murabizi ko RDF 23 imaze kuhagera ya special force ya Kigali yari tuye abagera kuri 400, abo bose harimo impinja abakecuru n'ahantu hose bagenda banyura. Rero hari za force commune aho dusanga baragiye bataba abantu benshi bishwe umugenda. Ibi byose kandi ni wo mutangiye kugenda mubona abanyarwanda akazi ibintu byose mbona kuvuga ngo ibi byose murabibona mu gaceceka arabara aho ngaho baturamye muri za diaspora hose ngo Paul Kagame wacu iki, ariko birengagiza ko intambara za Paul Kagame arwanira mu izina rya imperialiste zimaze guhitana abarenga 10 million z'abakongomani. Akaba ariyo mpamvu nkunda kuvuga ngo mujya mutekereza ko nyuma y'ibi byose hazaba ubutabera. Niho hantu ujya nkunda buri munsi kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na RDF, Paul Kagame na bano ba abafatanyabikorwa biwe tujya tubabwira ngo dufitanye urubanza, kandi ibi byose niho bigenda byerekeza. Abo baturage rero b'inzirakarengane bishwe n'ibisasu bya RDF M23 nk'uko byemejwe na Amerika, nk'uko byemejwe na UN, byose Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ndetse n'abashinzwe iperereza muri Amerika bemeje ko biriya bisasu byatewe na RDF.
mu by'ukuri rero aba bashyinguye uyu munsi bakaba bari ku mutwe wa RDF. Ibi byose mu buryo bwa diplomasi akaba ari ibyaha by'intambara birimo kugenda byiyongera kuri ba jenerali ba Kigali, ubona ko bamaze kumera nk'ibyihebe, bo bahisemo inzira yo kuziyahura muri Congo ku ngufu, bagakora ibyo bakora bakicara bicayo. Ibi byose ariko hakaba hamaze kwegeranywa barenga miliyoni 10 bavuga ko bamaze kuzuza intambara za Paul Kagame arwanira mu mwanya w'aba imperialiste. Mwese nk'uko mubizi, izi ntambara zo muri Congo Kagame yatangiye abeshya ngo ni iz'abatutsi, ngo agiye gukiza abatutsi. Nta utabizi ko ari mwizi ntambara kubera aya makompanyi yaba mpatsi bihugu yaba imperialiste bagumya gushaka gutwara iby'abanyafurika ku busa. Inkuru bita Paul Kagame akaba yahisemo kuba tipo mu kinyandwi ijana cya 2021. Tipo akaba ari wa mwirabura n'ubundi wafashije abarabu gucuruza abirabura bagenzi be bariya muri Zanzibari. Mukaba mubizi ko byaje kurangira n'ubundi ubwo ya mashyirahamwe arengera uburenganzira bwa muntu yari yegamiye ku madini yatangiye kumukurikirana, akaba yarapfuye ari umukene nk'abandi bose. Bya yundi yavanye mu gucuruza abasereve nawe bakabifatira agapfa ari umukene. Uyu muntu wita Paul Kagame nawe izi ntambara yarwanye mu ahagarariye ba imperialiste, ahagarariye amakompanyi akomeye za Met Corporation Companies, harimo za Apple, bantu ba Bill Gates, bande bose ba Microsoft, bari bose mubona. Iyo niyo makompanyi akoresha Paul Kagame agateza intambara muri Congo, zica abana, abakecuru, zigateza ibibazo umutekano muke mu karere k'uburasirazuba bwa Congo, kugira ngo bashobore kugera ku mabuye ahendutse. Ibi byose ukabona ko bitangiye kugenda bihindura isura umuntu bita Paul Kagame aga, bigaragara ko rwose iyi ntambara noneho yinjiyemo yamunaniye, kandi kuko turimo turareba twese mukaba mwe yamubizi neza ko hari amaze iminsi bica abantu. Mwabonye ko bateye amabombe mu rusengero hariya Minova, hagapfuma abantu benshi cyane nubwo bitavuzwe cyane, ariko abo bamugungaho bateye mu nkambi y'impunzi babizi kandi babishaka, bicamo bariya abantu. Akaba ari ibyaha by'intambara rero bizaregwa RDF na Paul Kagame, babyemera batabyemera turabizi neza ko igihe kizagera bakagezwa imbere y'ubutabera. Ibi byose bikaba mwatangiye kubona ko twamenye tubabwira ko igihugu cya Kongo kigumye kugenda gitwaye n'intambara mu buryo bwa diplomasi kurusha mu buryo bw'intambara, ariko bikaba byaje guhurirana mu gushyingura abo baturage b'inzirakarengane harimo abana n'abakecuru n'abagore, bikaba byahuriranye na ya tariki limite Kongo yari yashyizeho, FARDC yashyizeho yo guha Paul Kagame na DFU ko bavuye muri Kongo batavuye muri Kongo, Kongo ikaba itazongera kugira imishyikirano iyo ari yose yitabira, kubera ko bavuze ko bagiye kwinjira muri faze y'iyayindi faze ofansive yo kuzakemuza ikibazo isasu. Niko rero byaje kugenda umunsi wo ku wa gatanu ubwo bari barimo bashingura zira nzirakarengane, hakaba harabaye iyo twakwita operation vengeance. Operation vengeance ni ukuvuga ngo kuva mu rukerera rwo ku wa gatanu umunsi bagomba gushyinguriraho, niho kuri front zigera kuri zirindwi aho RDF yarimo ibona umuriro ukomeye cyane. Ubwo dushobora gutangirira ku rugamba rwarimo rubera hariya muri Masisi, aho hari abasirikare benshi baba b'Abarundi, baba basadeke cyane cyane b'Abatanzania, ndetse na FARDC na Bazalendo barimo bazamuka ahantu bagenda Ngungu mu mujyi center, Ngungu center barimo bashaka kwinjirayo za shasha hariya Bihambwe hakaga umuriro za Kirenga ntibyari byoroshye oso mema, ndetse na Karenga hose hari hazamukiye haramukiye rusasa rukomeye cyane, aho Abatanzania bari barimo rwose bakora pironaje iteye ubwoba bya bibunda abantu batari bigira babona, kugeza ubwo rwose RDF 23 byari byabasabye kujya kwisha inyuma y'imisozi, kwisha ku misozi kubera ko bombardoma cyangwa pironaje za Tanzania cyane cyane. Nk'uko mwe mwabonye bibunda bimanuka umunsi wo ku wa kabiri murabyibuka, hari hagiye hamanuka ibibunda n'abasirikare benshi, niko byari bimeze rero uyu munsi muri Axe Masisi hari ya za Ngungu center, Ngungu muri centre yari imbunda zikomeye cyane zabihambweho rwose hashyaga za Kirenga za Kingi oso mema Karenga hose ni ama Axe ni ahantu agera kuri harindwi hari harimo hakumuriro, ariko cyane cyane uko akomeje kubona imbunda cyane zikomeye cyane z'aba Tanzania zo zatwikaga ahantu kugeza ubwo twabonaga ko rwose abasirikare ba RDF 23 hari aho byabasabaga kwikinga inyuma y'imisozi kubera ko amabomba ya Tanzania na Sadeke ndetse na FARDC ataraborohe. Izi ntambara zo zari zikomeye cyane, ntabwo ari muri axe yonyine ya Masisi, noneho tumanuke muri axe ya Ruindi naho ntibyari byoroshye cyane kubera ko mu rukerera rwo naho ku itariki 15 ku munsi wo ku wa gatatu
nanone ubwo tujuru turacyari ku munsi wo gushyingura aho za nzirakarengane kuri Axel Masisi, mwumvise ko ntaho byari bishyushye cyane. Axel Windi naho ntibyari byoroshye, kubera yuko Axel Windi hari hari intambara zikomeye cyane, aho ubona ko FARDC na Wazalendo ndetse na koalisiyo ya SADC bashoboye guca mo kabiri aho bita Kishishe na Kikuku. Kishishe na Kikuku akanya tuvugana bakaba barangije kuyicamo kuyidirizamo kabiri. Hari imirwano ikomeye cyane, ariko wagira ahantu bita Kikuku niho hari imirwano ikomeye za Kibirizi hariya ntibigubye byoroshye. RDF yamikubitwa ahantu bita za Matanda hose ntibyari byoroshye. Za Kirimanyu Kikirimamoto naho ntibyari byoroshye, ariko bigiye kugira ahantu bita Vicumbi ba RDF 2023 bakaba bakangujwe cyangwa bakangukiye mu mirwano batari biteguye ikomeye cyane, aho barimo barasukwamo n'abazalendo baherekejwe na FARDC na koalisiyo. Babarashe cyane kugeza ubwo bataye imbunda bata imyenda, abashoboye koga baruga barabambuka bashaka kujya mu Bugande, ariko abenshi banafashwe, ariko abenshi banahaguye. Aho twarimo batubwira ko sosiyete sivile yatubwiraga ko abagera ku 140 basize ubuzima ako kanya muri buri kerera. Akaba ari intambara cyane cyane Vicumbi bakubititse cyane rwose, kuko banahaturaguwe n'imbunda bikomeye cyane, babonye n'abambukaga noneho bibananiye biroha muri kiriya kiyaga cya Vicumbi bashaka kugira ngo batraverse bajye mu Bugande. Izi ni intambara ubona ko ku munsi wa 15 ikaba ari operasiyo yiswe Operasiyo Vengeance, aho kuri Axel Windi bakubise cyane n'imbaraga zikomeye, imbaraga zikomeye zaje kugaragaza zaje gutuma Gicumbi rwose RDF 2023 bakubitwa cyane, bakasiga n'abasirikare barenga amajana. Ibi byose akaba ari ku munsi w'ejo hashize ku wa gatatu tariki 15, umunsi harimo hahambwa cyangwa hashyingurwa za nzirakarengane zatewemo bombe mu nkambi Mugunga na RDF 2023. Ibi byose tukabona ko mu by'ukuri nk'uko nakomeje kugenda mbabwira byibuka amezi ukwezi n'igice gushize, nababwiraga nti ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatanu icyo gihe ni itariki ntarengwa ibizakurikiraho nta negosiasiyo zirimo, kandi ko turimo turayiba kubera ko Kongo nayo mwino minsi imirakira ibibunda bikomeye, imirakira amadege, imirakira za drone ndetse na za modoka za brende zikomeye cyane zifite n'ubwirinzi zikagira n'imbunda zikomeye cyane. Hakaba hari zigera kuri 200 nazo zatangiye kugezwa mu mayinite. Ibi bikwereka ko offensive igiye gutangira, kandi koko ikaba yatangiranye ubukanya bukomeye cyane, kubera ko kuri Axe Masisi RDF 2023 bahakubitikiye cyane rwose, ariko noneho bagaruka kuri Axe Windi cyane cyane hariya ku kiyaga cya Vicumbi bakaba biswe cyane, ariko bareba ahantu bita Kikuku bakaba bayitandukanyije na Kishishi. Ibyo tukabona ko ari intambara zirimo kugenda zikomera cyane mu by'ukuri. Iyo offensive aba nababwira ni offensive yatangiye kandi ntizahagarara, cyane cyane ko byatangijwe n'amabombarduma n'imbunda zikomeye cyane, ariko n'amadege atari yagera igihe cyo kuza mu ntambara. Ibi byose bikwereka ko ari ikigaragaza ko iyi minsi iri imbere iduhishiye byinshi. Offensive already yatangiye kandi yatangiranye no gushyingura mu cyubahiro ziriya mpunzi z'abadeplase zatewemo bombe na RDF 2023. Ariho buri munsi mpumya kugenda navuga ngo Banyarwanda, Banyarwandakazi, muracecetse mwarebera ngabo muri diaspora ntano muvuga, ariko bari abasirikare iriya kliki ya Killing Machine bakomejemo gutwara abana ba Rwanda bajya kubakoresha biriya byaha by'intambara, kandi mubizi neza ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Abizi neza ko Kongo irimo gupushinga ubutabera gushyingura izi mpunzi zishwe na RDF. Mu buryo ni ibimenyetso bimwe kugenda bashyira ahagaragara bizaregwa bariya basirikare bayoboye ingabo za RDF muri Congo. Ibi byose kandi twamwe kugenda tubwira Abanyarwanda tuti ibyo aribyo byose ntabwo twumva ukuntu umuntu bita Paul Kagame n'agatsiko bakorana na clique bakorana na mafia bakorana, abo bahisemo kuba abakozi baba imperialiste bagahitamo guteza umutekano muke w'Abanyafurika bene wabo, ari nabyo mukoma kugenda mureba ko mu by'ukuri ibi byose n'abari inyuma ya Paul Kagame tuzi ko ari bya bisambo by'abazungu, bya bisambo by'aba imperialiste baba bafite umutima n'agatima ko kugumya kwitwara ibya Afurika ba byishyuye bakakuba bakoresha abantu runga ba Paul Kagame bariya baba barahisemo gutanga bene wabo, barahisemo kunyanyasa bene wabo kugira ngo begere ku nyungu zabo ekonomike e politike. Ariko ibyo tukabona ko mu by'ukuri bigiye kugwa mu mazi. Ari ngombwa kuvuga ngo koko nimba Kagame wajya kubeshya ko ari umucunguzi w'abatutsi, Kagame wajya kubeshya ko siko yanabeshyaga byo kuvuga ngo ni umucunguzi w'abatutsi, ntacyo yabazaniye uretse kuba yarabateje ibyago abizi kandi abishaka.
kuko cya gihe cya Arusha bari barangije kumvikana ko bazagabana ubutegetsi 50-50, ariko umugabo we agahitamo guhanura indege yarimo abaperezida babiri ndetse n'iyo jenoside, nk'uko uriya yahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ububiligi nawe akaba yaremeje ati iyi jenoside yo mu Rwanda bita Paul Kagame ayifitemo uruhare, hari porosantaje nawe ayifitemo kandi, kuko nibyo iriya ndege ayihanura yabikoze abizi kandi abishaka, nk'uko Jenerali Kayumba Nyamwasa yigeze kuvuga ati Kagame niwe watangije ya jenoside, ati kuko iyo ufashe igishira ukagijugunya ku musozi uriho ibyatsi byumye nta kindi uba ushaka, ushaka gutwika ishyamba. Ibyo rero akaba yarabigezweho, cyane cyane ko umuntu abizi neza ko yari yaracumitse amabatayo n'amabatayo y'abatekinisiye bari mu nterahamwe, bari mu mashyaka yose, nk'uko Tito Rutaremara yavuze ati twagiraga batanu batanu, ati bamwe burya twabonaga biziritse ku mabisi barigize interahamwe zikomeye cyane, kandi kuko mwabibonye ko barya abantu bicaga mu mabari yarakomeye cyane mu mujyi wa Kigali, abenshi ntabari ubazi aho bajya bavuga ko bona bariya bagasa n'ururayi ngo bari mu ntera hamwe mu bicaga bari barimo, cyangwa bariya bato mu ndahiro bose ngo bari abakada bakomeye, ariko no mu ntera hamwe hose barajyagamo. Ibyo byose akaba ari ibintu ubona ko mu by'ukuri bizagenda bisohoka, nk'uko hari amadosiye menshi cyane yatangiye gusohoka y'uburyo FPR yari yarakoze lisite y'abahutu bose bakomeye, no kumenya imiryango yabo iherereye. Lisite nayo tukaba twayiguyeho ivuye muri UN, ivuye muri departema y'ubutasi ya Amerika, bakaba bari barakoze lisite y'abahutu bose bari bakomeye bari ku butegetsi bwo kwa Habyarimana, ndetse ngo bagomba kumenya n'imiryango yabo iherereye. Byose akaba ari lisite yanasinyweho na Alex Kanyarengwe. Iyo lisite tukaba tuyibitseho birimo bigaragara ko mu by'ukuri n'aya mabanga ya FPR agaragaza uburyo bari mu bateguye n'iya jenoside, nabo mu by'ukuri ubutasi bwa Amerika bwatangiye kujya bugenda butuvunguriraho amadosiye amwe n'amwe. Iyi dosiye ikaba isohotse nyuma yaho hasohotse iriya yindi yaba dushayidi, ubwo Kagame yoherezaga dushayidi n'umuntu bita mugenzi w'ubu ngubu nawe wahunze, bakaba barabohereje muri Amerika ngo bajye muri UN kuvuga ko badakeneye ko batabarwa kubera yuko jenoside yarangiye. Ibi byose bakaba barabivugaga jenoside itaranagira za Gitarama, jenoside itaragira za Butare, itaragira za Gikongoro, byari bikiri aho mu mujyi ariho hari ikirimo ibibazo cyane, ariko byose bikaba byari ari dosiye yaje kugaragara ko mu by'ukuri FPR yari ifite inyungu ko jenoside ikomezamo, ko abatutsi bicwa, kandi nk'uko tubivuga hari abatutsi benshi twari tuzi b'abatekinisiye bari barohejwe i Kigali muri interahamwe mu kwica abashoboka bose, nk'uko nkubita Kapiteni Kiago abantu babaye muri FPR baramuzi, nyuma y'intambara gakeya abaturage bamufatiye Sainte Famille hariya bati turamuzi, yicaga abantu hano Sainte Famille yarimo yica abantu mu interahamwe zikomeye, ariko yaje kudutangaza ariko tumubonye yambaye ipeti rya kapiteni, abaturage bamufashe bati ntago aracika mu kanya nka guhumbya militari aziramutwara, ubu ntabwo tuzi irengero rya kapiteni Kiago aho akora icyo yavuyemo, ese niba akiriho bafite irihe peti, yahinduye amazina se ntabwo tubizi. Ibi byose akaba ari ibintu by'ukuri byagiye byigaragaza, kandi ntabwo ari wenyine kuko bavuga ko n'uriya Gasana Rurayi yari mu nterahamwe zizirikaga ku mabisi hariya muri Kigali. Ibi byose akaba ari ibintu mugenda mubona ko mu by'ukuri muri ziriya nterahamwe mwajyaga mubona, kandi kuko hari igihe cyakeze 93 perezida w'interahamwe yandikira Shyaka rya Mende ababwira ati dufite impungenge ko interahamwe zinjiriwe harimo hagaragara abantu b'ibyihebe b'ibisare batazi tutazi iyo bava n'iyo bagana, bakora ibintu bikaba byakwitirirwa interahamwe. Ibi byose ntibari babizi ubwo bandikaga basaba ngo bakore iperereza barebe uko abantu bakora ibyo bintu, niba cyikaye mu by'ukuri zari ya batayo ya basirikare bagera ku 300 boherejwe mu Rwanda hose cyane cyane muri Kigali, bakaza babinjiza mu mashyaka yose, ari niyo mpamvu wabonaga ko wabonaga nk'interahamwe zica abantu rwose nk'aho zifite kuraje, ariko mu by'ukuri bariya benshi harimo n'abatekinisiye ba FPR kugira ngo bakangurire abandi ubwicanyi bukomeze. Noneho Paul Kagame abone byajyana mu miryango mpuzamahanga, noneho akomeze kugenda yibonera ingufu icyo twakwita soutien diplomatique, noneho akomezemo intambara yifatira igihugu. Niko byaje kugenda rero, ibyo uyu mikino iza kumukundira, hano yaje gushaka gukina i Burundi bikanirana ndetse no muri Congo bikanirana, aho mubona ko ngaragiye ntagiye guhagarika jenoside y'abagogwe, ahubwo ati se abagogwe igihe atabishe ni ryari, ko n'ejo bundi ubwo bashaka gutaha bariya ba Kiziba yabishemo mirongo ingahe abandi akabafunga abandi bakaburirwa irengero, bakarangiza akavuga ngo ni umucunguzi w'abatutsi, ahubwo yabafasheho ingwate kugira ngo azajye
buri myaka icumi ajya kurokitamo uduhungu twakuze atushyire muri za 23 tujya imbere, ubundi ajye inyuma ajye yihisha, cyane cyane ko RDF na Paul Kagame bameze nka uturishe aho bahisha umutwe, ubundi ibihimba byose biba biri hanze. Ngabo ugiye kubona ukabona ba makenga bavuye mu nkambi na Kivari bayifatiraga impungure mu kanya ko guhumbya, ugasanga bafite za lance missile, bafite bya imodoka bitera za misile, ukabona afite imbunda zitaho, afite za artillery byose n'ibiki byose. Ahangaha nibyo bigaragara ko kandi ziriya mbunda muri beru zigurishwa n'iki byose, twe turabizi ko ari ibya Paul Kagame, ari RDF iri hariya. Ariyo mpamvu mugumya kubona ko urugamba rugenda diplomatique rugenda rumutsinda, kongo ikagenda rutwara buke buke, ariko ibi byose bikaba bigaragara ko bizarangirira mu rukiko. Ariho tugumya kubwira bari abasirikare ba Kigali bagumya kwirohamwa ubwicanyi, tubabwira ko igihe Paul Kagame azavanwa ku butegetsi, kandi ntabwo ari kera, turimo turabireba biza. Banyarwanda, Nyarwandakazi, tuhora tubwira bari abasirikare bagombye kuba abasirikare b'igihugu, bagatangira no kumenya ko igihe icyo ari cyo cyose buriya butegetsi bwa Paul Kagame bwashyirirwaho iherezo, bagatangira gutekereza isayidi bazaba ariho. Ese baragumya kuba kuri side ya killing machine, cyangwa se baragumya baratekereza ejo hazaza habo? Niyo mpamvu ubona ko bafashe urubyiruko bakarwoza mu mutwe, bose bakabagira bya bimashini, nk'uko umuntu bita akaba ari babwira ati abana banyu turabafata tukaboza mu bwonko tukabagira amadebe, ubundi tukabacengezamo ibya FPR bya killing machine, kwica gusa nta bindi. Nk'uko yavuze ati afandi akimara kuza yaratubwiye ati avuye muri Amerika, ati ngiye nshaka kugira ngo mujye mutraininga bya kiringi mashine, aho binyuze hose ntihagire icyasigara gihumeka. Ibi byose nibyo mugenda mubona ko aba bana ba Rwanda bajyana muri buriya bwicanyi bwose, mu by'ukuri bizabazwa bariya basirikare bakuru, iriya mafia mu by'ukuri ikorana na ba imperialiste kugumya guteza umutekano muke mu karere. Hakaba hari intambara tukomeje kugenda tureba, tubona ko harimo intambara zirimo zigenda zisinkroniza, hari iyo twita guerre mediatique, ubona ko uko barimo kugenda bakubitwa. Kigali arimo kuzamura guerre mediatique cyane, ariko waga kuri guerre diplomatique, kubona ko umuntu bita Fatih agenda yikontrola cyane ahantu hose. Noneho waga kuri guerre economique, Paul Kagame karibu amuteza intambara kuzinjiramo, wagakora no ku rugamba, kubona ko noneho SADC na FARDC na Wazalendo n'abandi ba partenaire bose batangije offensive kandi bitazahagarara, bigaragara ko byanze bikunze umuntu bita Paul Kagame ibyiwe birimo bigenda bigera ku iherezo, kuko aka kanya mu byo nsubiremo natsindwa muri Congo bizarangira gute, bizagenda gute? Banyarwandakazi, ntore ntore kazaho muri hose, ndabizi muraturamye, mwe murabikurikirana, muracecetse, ikibi kiraza mukireba. Ariko twenyine tubabwire ngo izi ntambara za Paul Kagame nta bandi bazigiramo inyungu, ni mwebwe ko abo mutwara kujya gupfira muri za Congo, ibyo musahuye kifatira bari abajenerali n'inshuti zabo n'abana babo, bakajya kubaka za Nyarutarama, za Gacuriro, za Rebero hariya, ariko banyagupfa Walking soldiers ku makaunti yabo ashyira 20 na bingahe? Ni bande baba ofisiye batangira guhembwa 300,000 ni za ndobanure gusa, ba bandi bemerewe kujya muri cadet? Ibi byose byo mvuga ngo hari nk'abantu, par example, icyo tuzabwira ese Abanyarwanda, mwaya muzi ko 65% by'abasirikare basanzwe ba rugara, aba ngabo bita walking soldiers, ari abahutu? 65% by'abasirikare barimo gupfa muri Congo hariya ni abahutu? Mbese abahutu bajya gupfira iki mu ntambara za ba makenga z'abatutsi b'i Masisi? Iyo bavuye so n'iki bavanayo? Ako za ndatwa arizo ziturubandwamo abajya kwiga muri cadete, bo batangira kwiga guhembwa 200,000 300,000. Ayo mafaranga, uwo mushahara, ukwemera kuba bafata inguzanyo muri banki miliyoni 30,000,000, ukaba wagura inzu mu Gacuriro cyangwa za Nyarutarama? Kubereka ko ariyo mpamvu ujya gusaba nka Nyarutarama za Gacuriro hatuye ubwoko bumwe, famiye zimwe, kubira bisigaye ugiye kubireba uzasanga harimo generali, koloneli, lieutenant koloneli, majoro, abakapiteni b'abakuze nk'icumi, 20, 30, abasista babo ari abalietuna, abasuriyetuna. Ibi byose ukajya kureba ugasanga ko ni famiye iri muri poste za gisirikare zihembwa neza, ariko wajya kureba ba bahutu bose ugasanga ni ba bandi ba serija, premier serija yabaye munini, ni serija yabaye ubundi, ni ba kaporo, ni bande, ariko nibo usanga kuko mu mirongo y'urugamba tumenya kugenda tureba ko bari abana b'abahutu nibo bagenda bazigwa mu kibazo. Tuse intambara niba ari iz'abakongomani, zaba ari abatutsi b'i Masisi, abahutu bo mu Rwanda bajya kuzigwamo kubera iki? Ni ikibazo kinakomeye cyane, kuko akavuga ati u Rwanda ruri mu ntambara, tugiye gushaka ubutunzi, tugende twese nidukira tuzakire, nidupfa dufire kimwe. Arafata abo bana ba rubanda, majorite y'abasirikare walking soldiers ni abahutu,
bimwe amashuri bakabereka ubuhungiro aho akazi kari ko ari mu gisirikare bakabatwara muri izo ntambara ariko imitungo ivuwemo igafatwa na za ndatwa b'abana b'abatutsi b'intoranye ntabwo ari abatutsi bose ntabwo ari abatutsi bose kuko n'abatutsi bahoze mu Rwanda nabo ntibiborohera ni abana b'intoranye noneho ugasanga nibo bafite amaposte meza kuko niba badatuma abana b'abahutu binjira muri Cadette ngo babasuriye tunabore tubona kapiteni nabo babone ku nguzanyo za banki kubera ko bafite salaire ziri hejuru ibi ni ibintu bigenda byumvikana ugasanga abana b'abahutu nibo barimo kurwana zino ntambara za Paul Kagame kuva 1996 ariko umutungo cyangwa umusaruro uvamo bavanamo ibyo byose riba ukaribwa na za ndakwa na kiriki kuko bari base wabo ibi byose nibyo abantu bagomba gutangira kujya bagenda bareba kubera yuko mu by'ukuri ntaho bitaniye na slavery hari abana bo mu ndatwa mu mapeti yo hejuru mu myanya yo hejuru n'umusaruro uvuyemo bawuryaho ariko hakaba n'abandi banyagupfa abo bahutu n'abatutsi giseseka bagenda kuri akaunti yabo burya abasirikare batoya ba koporo ba soldat kuri akaunti zabo amafaranga kashi ajyaho n'ibihumbi 28 nyuma yo kubakata bashobora kubeshya ngo uhembwa 40 na 50 bakabakata bya bintu byabo bya payeri byaki bya FPR n'iki ugasanga ibihumbi 28 byo byonyine bijya kuri akaunti yabo niyo mpamvu n'abashyiriyeho amishop none byose niba dutangiye kujya turaba tukavuga tuti ese bishoboka gute ko wamugana izi ntambara zitirirwa iz'abatutsi tuza kwisanga n'abo bahutu bo mu Rwanda bajya kuzirwana niba mu majoriti yari ku mirongo y'urugamba baba bapfamo cyane n'abo ngabo ugenda ureba hari ikibazo gikomeye cyane tugenda tubona cyane cyane ko mutinya kubivuga ariko turayibona kongera tubisubiremo 35% za ba working soldiers ni abahutu kuki binjizwa mu ntambara z'abo batutsi ba makenga ibyo byose niho tuvuga ngo ejo cyangwa ejo bundi Kagame na FPR Kagame na RDF dufitanye urubanza kuko bigisuruta abantu bagakoresha abantu bakajyanwa mu izo ntambara ariko ibivuyeyo usanga bene Kabarebe bari abasande nibo bakontura amabuye y'agaciro ugasanga bari abana b'abajenerali nibo bakontura ibintu byose ariko banyagupfa baba barasubiye ku rugamba baciwe amaguru baciwe ibiki imiryango yabo ntibayimenya n'abana babo ntibabamenya ahubwo na twa duke bakoreye bavuye za Darfur hehe bakagura utuzu tubayabaye muri za Banyahe barabasenyera bakabajugunya hanze majorite y'abantu basenyewe hariya muri za Banyahe ni abantu babo ba demob majorite yabo benshi ni abademob babonaga udufaranga two kubasezera mu gisirikare tubayabaye bakajya kugondagonda akantu hari ibi byose tuba tuyibona tuba tubireba ariko bareba mu ndatwa abana babo banyuze muri za Cadette batangiye guhembwa ibihumbi 300 bazamuka buri munsi mu myaka itanu akabaye majoro ajya muri banki bamuguriza izo miliyoni 50 akagura inzu za Nyarutarama cyangwa hariya za Kagugu cyangwa za Kibagabaga hariya ibyo murabibona mujye mubitekereza impamvu nta muhutu wemererwa kwinjira muri Cadette iki kintu ni ikibazo abantu bagomba kureba ariko hagira muri za ntambara zo kujya muri Congo majorite bajya kuzirwana n'abahutu iki ni ikibazo gikomeye cyane banyarwanyarwandakazi nshaka gutangiraho deba tugatangira kubireberaho kuko buriya muri Cadette buriya n'abo batutsi bahoze mu Rwanda ntabwo bapfa kwinjira n'abatutsi bahoze mu Rwanda ntabwo bapfa kwinjiramo barabanza bakareba background ya famiye yose niyo mpamvu usangamo ari abantu bafite relation n'abari abajenerali bakoroneri bakomeye usanga ni famiye zimwe ugasanga ugiye muri payroll ya Minadefu wasanga famiye za bariya bajenerali iyo umanutse mu brigadier general ari amafamiye wagira mu bakoroneri na mafamiye wagira mu lieutenant koloneri mu major mu kapiteni ugasanga ni famiye zimwe wagira hasi ujya hasi ujya hasi ugasanga ni bamwe hakaba hari ikibazo gikomeye cyane abanyarwanda bagiye akazi kuko buriya ushaka kubaka nation bakaba bavuga bati izi ntambara ziratureba twese niba tunanagiyeyo ibyo tuzavanayo tuzabyunguka twese ariko siko biri kuko tubizi ko bagenda mu ntambara tudaboro zidasobanutse kubera ko ntibabwira icyo bagamije bagenda bababwira ngo bagiye gukiza abatutsi bahariya ako mu by'ukuri Kagame we amaze gusinya amakoro na bino bisambo bino bihararumbu by'abazungu ba imperialiste babishakira kugira urubaya izi ntambara mubona ntabwo ari abatutsi b'imasisi ni rubaya niho batemba bagana mu by'ukuri bavuze ngo abatutsi bo muri Kongo baba bavuga za rubaya hariya iyo bavuga FDLR baba bavuga za rubaya hariya n'ariya mabuye uko agenda atandukanya amazina ni uko bagenda bayita umwanzi wabo nyine FDLR ye umwanzi wabo ni FDLR ko FDLR bivuga za korta bivuga za zahabu za diyama bajya kwiba muri Kongo umututsi wabo rubwo nabo ni kimwe bivuga ariya mabuye n'ubundi ibi byose bibereka ko ni intambara za Paul Kagame amanipuletingamo abana b'abanyarwanda ariko we akaba azirwana
mu cyimbo cy'aba imperialiste bo batagishobora kuza muri Afurika, kubera ko bazi ko bitaborohera, bagakoresha abantu nka ba Paul Kagame baba barashoboye kumanipuletinga abaturage babashyiramo ideoloji iri satanike, aho bababwira ko bagiye kurwanira ubwoko runaka, ariko mu by'ukuri biri inyuma by'intambara muri ya masezerano Kagame asinya ari wenyine nta n'uzi ibyanditsemo, akaba ari rubaya hariya babasha kugira ngo bajye kwicukurira ubundi ba imperialiste bya bisambo by'abazungu ba imperialiste barusheho kugumya gutwara umutungo wa Afurika bawutwariye ubu bakoresha abantu nka ba Paul Kagame. Akaba ari ikibazo gikomeye cyane abanyarwanda n'abanyarwandakazi tugumya tubabwira ngo izi ntambara by'ukuri Paul Kagame na Hirwa Imashini binjiyemo, tubabwira ngo nyamuneka mugiye kureka u Rwanda, bakomeje guceceka tugumya tubabwire ngo iyi minsi ya nyuma ni iyi ngiyi, nyamuneka basirikare bakuru ba ofisi kadiri kuko ibintu birimo birahinduka kandi bigiye guhinduka, badepite mutavuga dufitanye urubanza, basenateri dufitanye urubanza kandi utarimo kubibona mutangiye mwatangira gutekereza ejo hazaza, kuko ibya Paul Kagame byo birimo birasenyuka mubireba, ni ikibazo cy'igihe, ntabwo tuzi ngo ni ryari cyangwa gute, ariko ikigaragara cyo ibimenyetso byose bya farawo byarageze, ibimenyetso bya icumi bya farawo byarageze, ahubwo mwebwe mukimuri inyuma mfite ikibazo. Mubere ntore kazi rero tumye tubabwire ngo namwe mukomeze turame kibi cyiza mukireba, ariko nyuma y'ibi byose mumenye ngo muzitwa ibigwari, kandi bamwe muri mwe hari ibyo muzabazwa kubera kumirwa mushyigikira intambara za Paul Kagame z'ubwicanyi zigumya gukurura umutekano muke mu karere mu gihe twagombye kuba tubana mu mahoro. Murakoze rero nk'ibisanzwe mwa kumwe nanjye Francois Mutuyemungu ku buyobozi bwa Radio Ubumwe, kandi dushimira abakunzi ba PDL Ihumure, abakunzi ba RRM turabakunda cyane, ndetse abakunzi ba Radio Ubumwe tubabwira ngo turabakunda cyane, kandi tugumya tunashimira abo bose bagumya guhanira impinduka, kubera yuko insinzi turimo tuyibona ko turimo tuyigeraho kubera kumenya gitugube ayo marwana no kutava ku butegetsi, mwe tukamarwana n'iminsi ya nyuma, ariko mu by'ukuri igihe cyaramushiranye, ariyo mpamvu mpora mbabwira ngo Kagame na FPR bafite byinshi byo gutanga, bagatanze inda y'abukuru kubera ko nagumya kwinangira, reka guhari igihe bazabisaba batakibibona. Murakoze.